je kugoragoreza ubwoko bwayo ngo irebe ko yabukuramo abantu bo gukomeza umugambi Imana yashyiriyeho itorero kugira ngo rigaragaze imico yayo mu banyamahanga, maze noneho babashe kumenya Imana y'ukuri yo mu ijuru. Hanyuma bayikurikira. Uyu munsi rero mucyatse muri uyu mwanya tugiye kureba Yesu n'abigishwa be. Umwanya washize twarebaga Yohana, tureba na Yesu uburyo yari atangiye kureba ko yavana abantu mu bubata bwa Satani muri ya modoka yari mbi cyane, yari yarabaziritse nk'abacakara kandi igana mu mwijima utarimo ibyiringiro, utazakurikirwa n'igitondo namba. Twabonye rero uburyo Yesu yarimo gukora kandi uyu murimo yari afite iminsi mike cyane yo kuwukora. Buriya murebye neza ku bantu bagize amahirwe yo kwiga ubusobanuro bw'ubuhanuzi bwa Daniyeli igice cya 8:14 ibyerekeranye n'imyaka 2300 uko byasobanuwe muri Daniyeli igice cya 9, mwabonye neza yuko Yesu Kristo yari kuba afite imyaka 3 gusa n'igice kugira ngo abarangije umurimo we, hanyuma asoreje azahasigire abigishwa be abaribo bakomeza. Uwo murimo rero wari ukomereye cyane Yesu, ku buryo gukora uwo murimo mu myaka 3 n'igice akaba amaze kubona abantu bo kuwusigarana byari inshingano iremereye cyane Yesu yagombye gukora, kandi koko afatanije no kwisunga ijuru ryose uko ryari ryateganyije ko rizamufasha mu gusohoza iyo nshingano. Niyo mpamvu rero tugiye gutangirira mu gice cya 9 cya Matayo, igice cya 9 cya Matayo. Mwibuke yuko turimo kuvuga ibyerekeranye no gusarura imisaruro ibiri, umwe uzajya mu bigega byo mu ijuru, undi ugomba kujya mu muriro. Kandi twabonye neza yuko umuntu wese yakagombye gutekereza ku rugendo rwe uyu munsi akibaza ati, mbese ubu ngubu koko nzaba umwe mu bazasarurwa berekezwa mu bigega byo mu ijuru? Reka dusome amagambo aboneka muri Matayo igice cya 9 umurongo waho wa 35. Handitse amagambo akurikira ariko ni n'umurongo wa 36, yewe turageza no ku murongo n'umurongo wa 37. Haranditse ngo Yesu agenda mu midugudu n'ibirorero byose, yigisha mu masinagogi, avuga ubutumwa bwiza bw'ubwami. Nk'uko Yohana igihe yatangiraga kwigisha n'ubundi yavugaga ubwami bw'Imana ko bwegereje, ubwo rwese yakomeje kwigisha ntabwo ari ubutumwa bushya yarazanye, ahubwo ni ugukomeza imvugo ya Yohana kandi agakomeza kuyisobanurira abantu iby'ubwami yari agiye kwimika ubwari bwo. Arakomeza tumva, akiza abantu indwara zose n'ubumuga bwose. Abonye abantu ko ari benshi arabababarira, kuko bari barushye cyane basandaye nk'intama zitagira umwunge. Tekereza nawe, Yesu atangiye umurimo ariko ari kureba abantu benshi bari aho, abo yahuraga nabo bose yasangaga barushye kandi bari basandaye nk'intama zitagira umwungeri. Ninde wari warabasandaje? Muri Yeremiya 23 hatubwira abari baragize uruhare mu gusandara k'umukumbi, kuko hano bavuze ngo bari basandaye bameze intama zitagira umwungeri cyangwa se ngo bari barembye. Yeremiya 23 umurongo wa mbere avuga ngo, Uwiteka aravuga ngo, abungeri barimbura kandi bagatatanya intama zo mu rwuri rwanjye bazabona ishyano. N'andi magambo menshi akurikiraho. Abenshi rero bari baragize uruhare muri uwo murimo wo gusandaza cyangwa muri icyo gikorwa kibi cyo gusandaza umukumbi bari abayobozi b'icyo gihe, kuko n'ubundi twabonye neza yuko nta mbaraga bari bafite, kandi ijambo ry'Imana ryashoboraga gutuma babumbabumbira umukumbi hamwe. Bari barisobanuye uko bishakiye ndetse bakaragirana umukumbi umwaga. Yesu rero amaze kubwira abigishwa ati, ndimo ndareba umukumbi ngasangura sandaye, ntabwo yagarukije aho ngaho bwabwiye abigishwa bati, mva rero
ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bake, nuko mwinginge nyir'ibisarurwa yohereza abasaruzi mu bisarurwa bye. Ubu ni ukuvuga ngo mu gihe cya Yesu hariho ubutumwa bwo gusarura, ariko harimo hasarurwa iki kandi gisarurwa hehe? Abarimo basarurwa ubundi bari bageze ku musozo w'igihe cyabo, umva ni Abayahudi, ni idini cyangwa se ni ubwoko bw'Abayuda. Ndibuka mu gitabo kimwe cyitwa Ufuzwe Ibihe Byose, hari amagambo batubwiyemo. Mu gitabo kimwe cyitwa Ufuzwe Ibihe Byose, ni mu cyigisho cyitwa Igihe Gikwiriye, Ubwami bw'Imana Buregereje. Aho hari amagambo batubwiye akomeye cyane ku Bayuda. Igihe bari bafite cyari gitoya cyane, ariko abantu bagipfushije ubusa mu buryo butangaje cyane. Igitabo cyitwa Ufuzwe Ibihe Byose, mu cyisho cyitwa Ubwami bw'Imana Buregereje. Uwo nguwo n'ubundi bavugaga ayo magambo ni Yesu Kirisitu. Hari amagambo bavuga akomeye cyane ku ipaje yawe ya 149, ngira ngo muyatege amatwi, hanyuma bafite kino gitabo nabo bashobora kuyasoma cyangwa se bakandika. Haranditse ngo Abayuda basobanuye nabi kandi bakoresha nabi ijambo ry'Imana, ni paragrafu ya 3 ndimo nsoma. Bityo ntibamenye igihe bagendererewemo. Imyaka Kristo n'intumwa ze bakozemo umurimo wabo ariyo myaka iheruka y'agaciro gahebuje y'imbabazi ku bwoko bwari bwaratoranijwe, bayimaze bacura imigambi mibisha yo kurimbura intumwa z'Uwiteka. Amagambo arakomeye. Abantu bakwiriye kumva itorero ryacu twebwe muri iki gihe cya none, urwego duhagazemo, turi mu gihe gikomeye cyane, igihe kiri gusoza amateka, ku buryo yabagewe abateze amatwi n'abazava kino cyigisho, umuntu wese akwiye kuzirikana iyi myaka iheruka ikomeye cyane y'agaciro y'imbabazi ku bwoko bwatoranijwe. Iyi myaka turimo turayikora mu iki? Ariko batubwiye ngo imyaka iheruka y'agaciro gahebuje y'imbabazi ku bwoko bwari bwaratoranijwe, bayimaze bacura imigambi mibisha yo kurimbura intumwa z'Uwiteka. Batwawe no kwifuza iby'isi, maze impano y'ubwami bw'iby'umwuka ibagezeho ntikibamarira. Uko niko muri iki gihe ubwami bw'iyi si bwerekezo zantu, maze ntibabone gusohora vuba vuba ko ibyahanuwe n'ibimenyetso by'ubwami bw'Imana buje bwihuta. Amagambo arakomeye cyane, ariko ibyo byariho no mu gihe cy'abigishwa cy'Abayahudi, igihe Yesu Kristo n'abigishwa be bakoraga umurimo, igihe cyarihutaga cyane. Ndetse ndibuka umunsi umwe igihe Yesu yigishaga yunamirije ari mu kazi akora, Abayahudi bakoze ikosa rikomeye cyane, uburyarya bwinshi cyane. Muri Luka gice cyabo cya 17 hari amagambo bamubwiye. Mu gice cya cumi na gatatu hari amagambo bamubwiye uhereye ku murongo 31, baravuze ngo uwo munsi ni Yesariya Yerusalemu ku murongo 31, uwo munsi haza abafarisayo bamwe baramubwira bati va hano ugende kuko Herode ashaka kukwica. Arababwira ati nimugende mubwire iyo ngunzu muti arirukana abadayimoni, arakiza abantu ejo n'ejo bundi, ku munsi wa gatatu azaba arangije rwose, ariko nkwiriye kugenda none n'ejo n'ejo bundi kuko bidashoboka ko umuhanuzi yicwa atari Yerusalemu. Iyi minsi murimo mubona Yesu avuga none n'ejo n'ejo bundi ntabwo ari iminsi y'iminsi y'icyumweru, ahubwo ni iminsi ya gihanuzi ya myaka 3 n'igice Yesu Kristo yakoreyemo umurimo ubundi akawusigira abigishwa be. Yari azi neza rero ko umurimo we urimo gukorwa byihuse
ku buryo nta muntu n'umwe yagombaga kuhagarika igihe kitageze. Igihe yabwiraga abigishwa be dusubira aho twari turi, nyamuneka ibisarurwa ni byinshi, dore ibisarurwa ni byinshi, ariko abasaruzi ni bakeya, nimwinginge nyir'ibisarurwa kugira ngo yohereze abasaruzi mu bisarurwa. Ikibazo gikomeye cyane ni iki ngiki: mbese Yesu ko yari yaje mu murimo, yaje gukora mu mwanya wa data wa twese, mutekereza ko abasaruzi Yesu yari afite ni bande? Nawe yari amaze guha amahugurwa makeya. Ni nayo mpamvu iyo musomye neza igice cya cumi, mugasoma abigishwa ba Yesu bajya mu murimo, amazina y'intumwa cumi n'ebyiri, murareba mugasanga neza yuko abo ngabo nibo yatumye mu bisarurwa. Ariko ibisarurwa ni bande? Yabwiye, murebe uko bavuze, bavuze amazina y'intumwa cumi n'ebyiri, ahamagara abigishwa be cumi na babiri, abaha ubutware bwo kwirukana abadayimoni no gukiza indwara zose n'ubumuga bwose. Mwibuke yuko aba bantu bagiye kwigishwa bose baragaragara, uko Mukabanusi yatubwiye ko bari bari mu modoka yabaziritse, bari bari muri icyo kimodoka kandi baziritswe nk'abacakara. Aha rero batubwira ikintu gikomeye cyane, yuko Yesu amaze kuvuga ngo ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bakeya, yakoresheje abo yari afite. Bari cumi na babiri gusa, uyu na Yuda yari arimo. Aba cumi na babiri, umurongo wa gatanu na babiri, Yesu arabatuma arabategeka ati, nimuzajye mu bapagani cyangwa mu midugudu y'Abasamariya, ahubwo mujye mu ntama zazimiye z'umuryango wa Isirayeli, nimugende mwigisha muti ubwami bw'Imana buri hafi, mukiza abarwayi, umva, mukiza abarwayi, muzure n'abapfuye, mukiza ababembe, mwirukana abadayimoni, mwaherewe ubusa, namwe mujye mutangira ubundi. Nimujyana izahabu cyangwa ifeza cyangwa amakuta mu mifuka yanyu cyangwa imvumba y'urugendo cyangwa amakanzu abiri cyangwa inkweto cyangwa inkoni, kuko umukozi akwiriye ibimutunga. Amagambo nasomye mu gitabo kimwe cy'utwifuzwe byose, bavuze ko impamvu Yesu yababwiye ko nta bintu byinshi bagomba gutwara ni uko uyu murimo wagendaga wihuta, abantu bagombaga kugenda badafite ibibaremereye cyane bagatwara bikeya, ubundi Yesu akabaherekeresha imbaraga ze. Amaze kubona umurimo ugiye kurangira rero, n'ubundi aba cumi na babiri ntibari bahagije, tubona ko Yesu Kristo yari amaze kugira abamukurikira benshi, kandi yagombaga guha uyu murimo kugira ngo abatoze, maze namara kugenda abazamaze kubona nk'umusaruro mukeya azabakoreshe mu gikorwa cyo gusarura abandi. Ubu murimo murumva yuko muri make icyo gihe ubwoko bw'Abayuda bwari mu minsi yabwo ya nyuma, bari basigaje imyaka irindwi gusa uhereye igihe Yohana atangiriye umurimo ukazageza igihe imbabazi zizabaviraho mu gihe bazabateye Stefano amabuye. Niyo mpamvu rero uyu murimo warihutaga, ishyanga ry'Abayuda ryari ririmo ribwirwa amakuru cyangwa ubutumwa bwiza buheruka kuri bo, ku buryo icyo gihe byari kuba birangiye. Hanyuma iyo tugeze muri Luka igice cyaho cya cumi, dusanga noneho umubare w'abatumwa, intego ni imwe, ijambo babwirwa ni rimwe, nubwo bongeyeho ikindi kintu cyo kutajya mu kutajya mu Bayuda gusa, wenda bakongeraho n'abandi, ariko n'ubundi bari bitabaho by'umwihariko ni Abayuda. Hanyuma turareba tugasanga, turasoma tugasanga ikintu cyavuzweho ni iki ngiki muri Luka igice cyaho cya cumi, n'ubundi ni kimwe, Luka icumi umurongo waho wa mbere, dusanga Yesu atumwa mirongo irindwi. Amagambo yababwiye arakomeye cyane. Luka icumi umurongo wa mbere ukamanura, hari ikintu yababwiye gikomeye cyane. Yarababwiye ngo hanyuma y'ibyo umwami Yesu atoranya abandi mirongo irindwi, atuma babiri babiri ngo bamubanzirize bajye mu midugudu yose naho yendaga kujya hose. Ibuka nsoma ubusobanuro bw'aya magambo. Baravuze ngo ubundi Yesu yabaga agiye kugenda, ntabwo byari ngombwa ko abanza guteguza abantu ngo ababwire ngo
ngiye kuzaza ngiye kuzanyura aho ngaho ariko kubera ko ubwari ubwa nyuma yari ashaka yuko abantu bose bamenya yuko igikorwa gikomeye ijuru ryari ryarapanze cy'uko Yesu Kristo yari agiye gupfa inyokomuntu yose abantu bose bagomba kukimenya mbere yuko Yesu apfa bakacyemera cyangwa se bakacyanga ariko nanone byari kuzaba impamvu yo kwiga neza ibya Yesu nyuma y'uko apfuye kandi azutse umva rero uko byagenze Yesu abwira abigishwa bati umurongo wa kabiri ibisarurwa ni byinshi ariko abasaruzi ni bakeya nuko mwinginge nyir'ibisarurwa ngo yohereze abasaruzi mu bisarurwa bye nimugende dore mbatumye mumeze nk'abana b'intama hagati y'amasega nimujyana uruha ni kimwe n'ubundi byarihutaga cyane nimujyana uruhago rurimo ifeza cyangwa imvumba cyangwa inkweto kandi nimugire uwo muramutsa mu nzira hari amagambo akomeye cyane hano bavuze mu gitabo kimwe baravuze ngo nimugende ndavuga muri bibiliya ntagatifu hano mfite hari amagambo bakoresheje twakunze uko yanditse baravuze ngo ngaho nimugende dore mbohereje nk'abana b'intama mu birura nimugire icyo mujyana haba agasaho k'ibiceri waba umufuka zaba inkweto kandi mwirinde guhera mu nzira muramukanya mu zindi bibiliya bavuze ngo ntimuzatinde muri bya hobehobe kubera ko umurimo urimo urihuta cyane aba bantu rero bagombaga kubwiza ikindi kandi ibi bintu byari bimeze nk'uko Yesu Kristo abwira abanyarodokiya ngo dore mpagaze ku rugi ndakomanga umuntu niyumva ijwi ryanjye agakingura urugi nzinjira iwe dusangire nimujya gusoma n'iryo somo Yesu yavuze yavuga ko ari ugusangira ibiryo bya nimugoroba si bya mu gitondo cyangwa amanywa bivuze ko Yesu n'ubundi aya ari ku muryango w'abanyarodokiya ku mugoroba byatumaga rero bituma cyangwa se bituma umunyarodokiya Yesu yatambukaho yaba mutambutseho utazagaruka niyo mpamvu Yesu atuma abigishwa be 70 yarababwiye atumva rero ibyo kuramukanya mu byihorere ahubwo mugende mubwiriza abantu umuti ubwami bw'Imana buri hafi aranditse ngo niba harimo umurongo wa gatanu nimujye kugira inzu yose mwinjiramo mubanze muvuge muti amahoro abe muri iyi nzu niba harimo umunyamahoro amahoro yanyu azaba kuri we natahaba amahoro yanyu azabagarukira kandi iyo nzu aba ariyo mugumamo musangire nabo ibyo kurya n'ibyo kunywa kuko umukozi akwiriye guhembwa ntimuzacumbukure mu nzu ngo muraraguze kandi umudugudu wose mujyamo bakabakira murye ibyo babahaye mukize abarwayi bawurimo mubabwire muti ubwami bw'Imana burabegereye ariko umudugudu wose mujyamo nibabakire musohoke mujye mu nzira zawo muti umukungugu wo mu mudugudu wanyu wari ufashe mu birenge byacu turawubakunkumuriye ariko mumenye ibi yuko ubwami bw'Imana bubegereye ndababwira yuko munsi wo ku munsi w'amateka i Sodomu hazanwa igihano cyakwihanganirwa kuruta icy'uwo mudugudu tangaje iyi midugudu irimo ivugwa ni imidugudu y'ubwoko bw'Imana abantu rero bagombye kubwiriza barabwiriza buriya mwitegereje neza musanga iyi mvugo y'abigishwa 70 yose abwiye atumva nimugera ahantu mukabona batabakiriye mwebwe mukunkumura umukungu gufashe ku birenge byanyu muvuge muti turagiye ariko none muzirikane yuko ubwami bw'Imana bubegereye iyi nkuru tuyisanga y'ibyabaye koko byigeze kuba ahantu ahantu twabonye byigeze kuvugwa iyo mugiye mu byakozwe n'intumwa igice cyaho cya 13 igihe abayuda bari banze ubutumwa bwiza ariko ntabwo urumva ni Pawulo arimo yigisha bari barabwanze mbere ngitorero nk'ishyanga ariko nanone umuntu ku giti cye yari yemewe kwemera ibya Yesu cyangwa se byarashoboka ko abyemera cyangwa se akabihakana ibi rero turaza kureho mu kanya hanyuma ariko umuntu ngo waravuze baravuze ngo mu gice cya 13 umurongo wa 44 ugasimbukaho gatoya ukajya ku murongo wa 49 ukamanura baravuze ngo ku isabati ikurikiraho
ab'umudugudu hafi ya bose bateranira kumva ijambo ry'Imana. Kandi muzirikanye neza kino gice cya cumi na gatatu, musanga neza yuko hari mu isinagogi y'Abayuda. Iyo muhere nko ku murongo waho wa cumi na gatatu, musanga ariko bimeze. Wende reka dusomeho gatoya kugira ngo mwumve ibyo ari byo. Baranditse ngo Pawulo nabo bari kumwe batsukira Ipafo, barambuka bafata Iperuga y'i Pamfiliya, Yohana basigayo ajya i Yerusalemu, ariko bava Iperuga baromboreza bagera muri Antiyokiya y'i Pisidiya. Ku munsi w'isabato binjira mu isinagogi baricara, bamaze gusoma mu mategeko no mu byanuwe, abakuru b'isinagogi babatumaho bati, bagabo bene data, niba mufite amagambo yo guhugura ngaho nimuyatubwire. Barabahugura. Bamaze kuwahugura ku murongo wa 42 haranditse ngo bagisohoka barabinginga ngo bazongere kubabwira ayo magambo ku isabato ikurikiyeho. Hanyuma ku isabato ikurikiraho rero, umurongo wa 44, ab'umudugudu hafi ya bose bateranira kumva ijambo ry'Imana, ariko Abayuda babonye abantu ko ari benshi bagira ishyari bagisha impaka ibyo Pawulo avuga bamutuka. Pawulo na Barinaba bavuga bashize amanga bati, byari bikwiriye ko muri mwebwe mubanza kubwirwa ijambo ry'Imana, ariko none ubwo muryanze kandi nimwirebe ko mukwiriye ubugingo buhoraho, ngaho duhindukiriye abanyamahanga. Umurongo wa 49, ijambo ry'umwami Yesu rikwira muri icyo gihugu cyose, ariko Abayuda boshya abagore b'icyubahiro bubaha Imana n'abakuru bo mudugudu, bagira ngo barenganye Pawulo na Barinaba babirukane mu gihugu cyabo, nabo babakunga umuriro umukungugu wo mu birenge byabo bagera muri Ikoniyo. Rero ni ibintu byari byarategetswe. Murabona ahangaha ko umurimo wirukankaga cyane, mbese wagira ngo bari bafite nabo uburyo bwo gukoreshwa n'utima dukoresha biyakure, cyangwa se uburyo bwo gukoresha interineti kugira ngo n'umuntu uri kure cyane, yaba ari mu Rwanda, yaba ari kure cyane hirya mu Rwanda, nawe abashe kubyumva. Ubundi mwatekereza uburyo aka kaga twahuye nako katumye itorero ry'Imana rigira umurimo wagutse, abantu benshi batazi uko birimo gukorwa. Birashoboka abantu bakwiye no kubizirikana. Turi kuri ku murongo gutya, uyu murongo uri kubwira abantu benshi, ariko nanone itorero ryabyungukiyemo kuko imiryango nayo ubwayo, kubera ko iba yateraniye mu ngo zabo, iyo bagize umushyitsi umwe cyangwa babiri, uwo ni umurimo ukozwe cyane mu buryo butangaje tutari kuzigera tugeraho muri ya materaniro twari tumenyereye y'amavuna twararikaga, hakaza bake kandi n'abanyamadini bari kubareba cyangwa bakaza bikandagira ku mpamvu runaka. Uyu munsi umurimo urakorwa, umurimo urakorwa mu buryo butangaje, ndetse bizatungura abantu babonye Yesu avuze ngo icyo nagombaga gukora kirarangiye, stop, umurimo urarangiye. Ikibazo gikomeye cyane, navuga ati buri wese agume uko yahisemo kumera. Mbese tuzasarurwa dute? Imana ishimirwe ko buri wese ari gufata umwanzuro wo kuguma ku ruhande rwayo, kugira ngo azabisarurwa bishyirwa mu bigega byo mu ijuru. Hanyuma rero Yesu Kristo amaze gutuma abigishwa be, igihe cyari kigeze aravuga tuva abigishwa bajye. Rero uyu munsi murageragezwa kugira ngo turebe yuko muri amahundo mazima. Umva, noneho iminsi yari ishize babwiriza abantu, abigishwa ba Yesu ubwabo noneho nabo bari bagiye kugosorwa ngo bagaragare yuko bashyitse. Umva, ikigeragezo cyabagezeho. Luka 22, Yesu hari ikintu yababwiriye. Luka 22, mujyeyo ku murongo wa 31, haranditse ngo, kandi umwami Yesu aravuga ati, Simoni, Simoni, dore Satani yabasabye kugira ngo abagosore nk'amasaka. Byari bikomeye cyane. Ubu na Yesu nawe yaravuga ati, reka tubashyire ku rutaro mwabigishwa banjye mwe. Bari 12 noneho. Ariko na Yuda yari agiye kwigendera, we rwose yari agiye kare. Ariko abandi nabo bagaragaye nk'abadashyitse bakize mpore. Ibi ngibi mugomba kubizirikana. Buriya ijambo ry'Imana riteyeho mu bugingo bwawe, waba utarimo uryumva wenda ngo urisobanukirwe neza, zirikana iki, bikurikire. Icyo ryavugiwe ntabwo rizagaruka ubusa.
rizagukurikirana kandi rizahindura byinshi mu bugingo bwawe mu buryo utazi. Ni imbuto ibitewe kandi igihe runaka izera. Ababigishwa ba Yesu nubwo bamusize bakamwihakana, ariko hari icyo Yesu yababwiye cyatuma nge namwe tugira ibyiringiro muri uyu mugoroba. Reka turasome aya magambo hanyuma turagenda hejuru gatoya. Haranditswe ngo Satani yabasabye ngo abagosore nk'amasaka, ariko weho ndakwinginge ngo kwizera kwawe kudacogora, nawe numara guhinduka ukomeze bagenzi bawe. Aramubwira ati, mwami niteguye kujyana nawe mu nzu y'imbohe ndetse no mu rupfu. Aramubwira ati, Petero, ndakubwira yuko uyu munsi inkoko itaza kukutanyihakanye gatatu kutanzi. Kandi arababaza ati, ubwo nabatumaga mudafite impago, abibukije wa murimo twarimo dusoma mu kanya, ubwo nabatumaga mudafite impago cyangwa imvumba cyangwa inkweto, mbese hari icyo mwakenye? Baramusubiza bati, ntacyo. Arababwira ati, ariko nonaha buri wese agiye kwirwanaho. Ubanza kuri benshi uru rugamba duhagazemo rumeze nk'urimo kubacogoza, kuko hari abantu benshi bagize intege nkeya mu kwiga ijambo ry'Imana. None byabaye nk'aho bisaba kuba Yesu yirwanaho mu gihe runaka, abenshi byarabananiye. Iyo tugiye mu midugudu ahantu dutuye, ujya kureba ugasanga abantu bari gukora ku isabato bisanzwe ntacyo bibabwiye, ugasanga abantu basubiye mu byo bari baravuyemo. Umva, ubu ngubu turi mu gihe ikigeragezo kiri kuva muri rusange kikagera ku muntu ku giti cye. Yesu rero arababwiye ati, umva rero narabatumaga mukagenda nta kintu mwigeze mumburana, ariko muri uyu mwanya buri wese agiye kwirwanaho. Ufite uruhago rurimo feza rujyane, n'ufite imvumba nawe ni uko, ariko utabifite arebe ikintu yagurisha, warebe ko yagura inkota, kuko ni igihe gikomeye cyane. Bigishwa rero nta nubwo wumvise icyo kintu avuze, maze Petero ati, dore rwose mwami, dore inkota nk'izi. Yazavuga ati, izo ziramaze, ntabwo arizo ndimo mvuga. Ijambo ry'Imana mwakagombye kuba muribitse mu bugingo bwanyu, kuko umuntu wese utararyibitseho uwo nta kabuza azagwa. Intambara ikomeye ivuga ko umuntu wese utagize ijambo ry'Imana urufatiro rwo kwizera kwe, uwo muntu ntabwo azabasha guhangana n'ikigendo uhagazemo. Ni nako Yesu yavuze muri Matayo igice cya 7 avuga iby'abubatsi babiri, umwubatsi w'umunyabwenge n'umwubatsi w'umupfapfa. Umunyabwenge yubatse ku ijambo ry'Imana rivuga, rikomeza, uwo nguwo nta kibazo cy'umuraba azafite nubwo uzamwituraho, ariko icyubako cye kizakomeza gukomera. Abigishwa ba Yesu rero barasuzumwe basangwa badashyitse, ariko ibyiringiro bari bafite ni ibi ngibi. Amagambo aboneka muri Luka igice cyawo cya 22, n'ubuna turimo dusoma, hari ikintu Yesu yababwiye. Umurongo wa 28 ni ibyiringiro kuri jyewe, ni ibyiringiro kuri buri wese uteze amatwi kandi akaba ari no kureba. Yarababwiye ati, umva, nimwe mwagumanye nanjye maze twihanganana mu byo nageragejwe byose. Ubwo se ntibari bagiye kumwihakana mu kanya bose bakigendera? Ariko ntabwo imyaka 3 n'igice bamaranye na Yesu atukwa yirukanwaho, bamufata bamugirira nabi, ntabwo abigishwa ba Yesu bigeze baterwa isoni no kubana nawe. Ibyo rero byaragororewe, kuko Yesu aravuga ati, umva, nimwe mwagumanye nanjye twihanganana mu byo nageragejwe, nanjye mbabikiye ubwami nk'uko Data yabumbikiye, kugira ngo muzarye mumwe mwegereye ameza yanjye mu bwami bwanjye, kandi muzicara ku ntebe z'icyubahiro mucira imanza imiryango 12 y'Abisirayeli. Iki ni ikintu gikomeye cyane. Abigishwa ba Yesu rero mu ntege nkeya bari bafite byatumye Yesu Kristo igihe yari amaze gufatwa bose baramuhanye barigendera. Ni ko ijambo ry'Imana rivuga mu gitabo cyanditse muri Mariko igice cya 14 umurongo waho wa 50, haranditse ngo, maze abe bose baramuhana barahunga. Yesu Kristo ariko yarababwiye ati, sindi jyenyine kuko Data atansize, ndi kumwe nawe. Hanyuma ibyo birangiye, abigishwa baragenda bikingirana mu nzu, Yesu yapfuye,
ibyo kuzuka kwe ntabyo ntabyo bazi kuko yanabibabwiraga ntibabyumve ariko Yesu n'ubundi niwe yagombaga gusigira umurimo kubw'iyo mpamvu yagombaga kugira ikintu bakorera ari nacyo yifuza gukora yewe namwe ntabwo we naragisobanuho cyane bihagije ariko hari ibintu bikengeye kubabwira kuri ibyo ababigishwa bari barabitswemo ijambo ry'Imana ariko ibyo Yesu yababwiraga ntabwo babyumvaga neza ikibazo bari bafite ni kimwe niyo bakomoka nabo bakomokaga mu myumvire n'imitekerereze bya Kiyuda ibyo rero byabaga impamvu ikomeye cyane yo kubigisha ngo babashe kuva iyo ngiyo gusa amahirwe bagize ni uko bagize umwigisha usumba abandi wigeze kubaho kandi inyigisho ze bakabana na zigiye runaka urugero rw'ukuntu bari bagoye Yesu kubigisha iyo dusomye muri Matayo igice cyaho cya 17 hari ikintu tubona gikomeye cyane Yesu yagiye ku musozi ari kumwe n'abigishwa be kandi yari yatoranije batatu b'ingenzi Yakobo Yohana na Petero abajyana ku musozi hanyuma abereka iby'ubwami bw'Imana uko buzabuteye kuko yari amaze kubabwira ngo ku murongo wa 10:28 w'igice cya 16 ndababwira ukuri yuko muri aba bahagaze aha hano harimo bamwe batazapfa kugeza ubwo bazabona umwana w'umuntu aziye mu bwami bwe ibyo rero ntibabyumvaga maze iminsi 6 ishize Yesu ajya abajyana ku musozi bagiye kubona babona Yesu yambaye ubwiza cyane butangaje ari kumwe na Mose ndetse na Eliya ibyo barabyumva neza cyane bumva ibyo bintu n'ubundi ari ubwami bw'Imana ari ubwami bwa Yesu ariko baribaza ngo none Yesu ko tubonye ubwami bwawe buri hafi ndetse ko bugaragara mumaze gusohora ubu ngubu rwose tubwire ko twumvise umurongo wa 10 abigishwa baramubaza bati ni iki gituma abanditsi bavuga bati Eliya akwiriye kubanza kuza arabasubiza ati ni ukuri ko Eliya akwiriye kubanza kuza akagarura byose akabitunganya ariko ndababwira yuko Eliya yaje ntibamumenya ahubwo bamugira uko bashaka n'umwana w'umuntu niko bazamugira nuko abigishwa bamenya yuko ababwiye ibya Yohana umubatiza nabo hari ibintu byinshi batumvaga bitewe n'uko bari baramenyereye kumva inyigisho zipfuye z'abanditsi abatambyi bakuru n'abandi bigishaga icyo gihe Yesu rero hari ikintu yagombaga kubakorera kugira ngo abafashe kumva neza muri ibyo yari yarabasezeraniye ngo mwuka naza azabayobora mu kuri kose azafata ku byanjye abibabwire nari mfite byinshi byo kubabwira ariko ndabona mutiteguye kubyumva ariko umwuka wera naza azabafasha ngira ngo wenda abigishwa benshi ba Bibiliya muzi yuko umwuka wera avugwa mu buryo bubiri mu nzego z'uburyo bubiri ubwa mbere umwuka wera avugwa nk'imvura y'umuhindo ibyo ngibyo bikaba ari uburyo umuntu yakira ijambo ry'Imana kandi umwuka wera akamukoreramo agatuma iryo jambo ry'Imana rigira icyo rihindura mu bugingo bwe kandi rikamufasha kugenda acika ku cyaha mbese ahindurirwa gusa na Yesu kugeza igihe azaba ageze ku musaruro w'ubunikwa mu bigega byo mu ijuru iyo ngibo ntabwo nayitindaho cyane kuko ntabwo ariyo ndimo nigisha hanyuma hakaba nanone na mwuka wera mu mvura y'itumba mwuka wera mu mvura y'itumba rero afasha abantu ntabwo abafasha kubwiriza ntabwo abafasha guhinduka ahubwo afasha abantu bamaze guhinduka kuvuga ubutumwa bwiza mu mbaraga kandi ikindi akabafasha no kwihanganira kaga bahura nako muri uwo murimo w'ibwiriza butumwa rero mwuka wera mu mvura y'umuhindo icyo akora nyine ni uguhindura abantu ariko yifashisha ijambo ry'Imana bakira kuko bari kunze mu buryo bwa buri munsi Yesu rero ibyo bintu bibiri yagombaga kubikorera abigishwa be muzirikane iki Yesu yagombaga gusarura kandi arimo asarura kuko twabonye neza yuko bari mu gihe cy'isarura hanyuma Yesu amaze kuzuka hari ikintu yakoreye abigishwa be kandi amaze kukibakorera
yari anabategerejemo n'undi murimo ukomeye cyane wo kubwiriza ubutumwa, noneho nabo bagakora umurimo wo gusarura bwa nyuma mu ishyanga ry'Abayuda. Ikintu yabakoreye ni iki ngiki: amaze kuzuka, mwibuke ikintu gikomeye cyane, ntabwo ndi bugitindeho, gitinda we niyo ndi kwigisha iminsi mikuru mu gihe cy'Abayuda, ariko reka mvuge iki ngiki, reka niyute cyane ngira ngo wenda muzabibona, ntabwo ndi butindeho. Ndashaka kuvuga ibintu bikurikira, muzajye mu gitabo cy'Abalewi igice makumyabiri na gatatu, aho muzabona iminsi mikuru irindwi ukongera n'uwo munani w'isabato, ariko w'isabato tukajya ku ruhande tukavuga iminsi irindwi yerekeranye n'imihango y'ibitambo. Iyo minsi irindwi rero uko yari ikurikiranye: uwa mbere wari Pasika, uwa kabiri ari umunsi mukuru w'iminsi idasembuye, uwa gatatu muzajya gusoma muri icyo gitabo cy'Abalewi aricyo nshaka kuvuga ahangaha, uwa gatatu wari umunsi mukuru w'umuganura, umuganura mutoya, uwa kane wari umunsi mukuru w'isarura, uwa gatanu wari umunsi mukuru wo kuvuza amahembe cyangwa kuvuza impanda, uwa gatandatu wari umunsi mukuru w'intongano, naho uwa karindwi wari umunsi mukuru w'ingando. Kugira ngo mbashe kumva ibyo ngiye kuvuga ahangaha, ni ibingibi: Pasika yari yabaye umunsi mukuru wa Pasika yawukoze igihe yavuga kandi amaze gusenga n'abigishwa be, hanyuma umunsi mukuru w'imitsima idasembuye Yesu awubaho ubwo bunararibonye ari mu gituro. Iyo wenda ni icyigisho ntekereza ko umuvandimwe wacu witwa Inosa Nizeyimana yigeze kugikora icyigisho, ngira ngo wenda muzajye kugikurikira niba nibuka neza ko kiri kuri YouTube. Hanyuma ikindi gikomeye cyane, hari ikintu cyitwa umuganura. Umuganura rero Yesu yazutse azuka ari umuganura mu basinziriye. Mujye gusoma urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cyaho cya cumi na gatanu umurongo wa makumyabiri na kabiri, hanyuma ibya Pasika n'imitsima idasembuye mujye kubisoma urwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya gatanu umurongo wa karindwi ndetse n'uwa munani. Ahangaha ndashaka kuvuga iki rero: igihe Yesu yazukaga ari umuganura mu basinziriye kandi no bazutse, kandi none akazukana n'abandi nabo akagenda ari umuganura wavuye mu mbaraga ze zo kunesha igituro, abigishwa be nabo bagombaga kugira amahirwe kuri icyo kintu cy'umuganura. Iyi ngiyo dusomye neza muri Bibiliya zacu, dusanga hari ukuntu Yesu yabaganuje abaha umuganura w'umwuka wera. Dusanga rero ubwo dukoresha kubabwira ko yabahaye umwuka wera kugira ngo ku munsi wa Pantekoti bazahinduke umusaruro kandi nabo basarure. Uko handitswe muri Yohana igice cyaho cya makumyabiri umurongo wa cumi n'icyenda makumyabiri makumyabiri n'umwe, haranditse ngo: amaze kuvuga atyo, aramaze kuvuga amahoro abe muri mwe, amaze kuvuga atyo, umurongo wa makumyabiri niwo ndimo nsoma, abereka ibiganza n'urubavu rwe. Abigishwa babonye umwami Yesu baranezerwa. Yesu yongera kubabwira ati: amahoro abe muri mwe, uko data yantumye niko nanjye mbatumye. Murebe umurimo nari ndimo nkora mu minsi ishize, ubu niho namwe muzakora. Ariko nanone imbaraga nisungaga ya buri munsi niyo namwe mukwiriye kwisunga, kuko n'ubundi muzarwanywa n'imbaraga nkizarwanyaga. Hanyuma bimaze kuvuga uko data yantumye niko nanjye mbatumye, ikintu yakoze ni ukubaganurira cyangwa se kubaha umuganura. Aravuga ati, amaze kuvuga atyo abahumekeraho ati: nimwakire mwuka wera. Mwuka wera bahawe rero ni imbaraga yabafashije kugendana na Yesu mu minsi mirongo ine yamaranye nabo, n'ubundi abasubira muri za nyigisho z'ubwami bw'Imana. Hanyuma mu minsi mirongo ine irangiye, reka tubisome ibyo bintu ndimo mvuga mu Byakozwe n'intumwa igice cyaho cya mbere, haranditse ngo umurongo wa gatatu, haranditse ngo: amaze kubabazwa ababonekera ari muzima, atanga ibimenyetso byinshi, agumya kubabonekera mu minsi mirongo ine avuga iby'ubwami bw'Imana. N'ubundi iyo badahabwa mwuka wera ngo akomeze abaherekeze atumize inyigisho zumvikana, ntabwo bari gushobora gusobanukirwa neza n'iby'ubwami bw'Imana. Ikimenyetso ngiki. Umurongo wa gatandatu uranditse ngo: nuko bamaze guterana baramubaza bati: mbese mwami
iki nicyo gihe wenda kugaruramo ubwami mu Bisirayeli n'ubundi ntabwo bumvaga iby'ubwami bw'Imana. Ariko Yesu abasezeranya ko n'ubundi bazoherezwa Mwuka Wera kandi akaba imbaraga yo kubafasha kubwiriza ahantu hose wera Yerusalemu, Yudaya, Isamariya no kugeza ku mpera y'isi. Kandi arababwira ati nzaba ari kumwe namwe kugeza iminsi yose. Hanyuma Mwuka Wera bakora ikintu gikomeye cyane igihe bari mu cyumba cyo hejuru iminsi cumi gusa bari bamaze gukorerwamo umurimo ukomeye cyane, maze kuri Pentekoti ku munsi mukuru w'isarura, umunsi wa 50 uvuye ku munsi wabereye umuganura, Yesu Kristo arabaganura, ntabwo ari kubaganurira, ahubwo yari amaze kubeza rwose abahaye Mwuka Wera ku rugero ruhagije. Bari batageze igihe cyo kongera kwiga, ahubwo bari bageze igihe cyo kwigisha abandi ngo babafashe. Niyo mpamvu kuri uwo munsi Petero w'umunyabwoba mbere ubu yarabwirije kandi amaze kubwiriza asarura abantu 300. Amagambo akomeye cyane ari mu gitabo cyitwa Ibyakozwe n'intumwa. Hari amagambo akomeye cyane ahari page ya 31 mu cyiciro cyitwa Pentecote. Haranditswe ngo paragrafu ni ya 3, abigishwa batangajwe kandi bashimishwa cyane n'umusaruro w'abantu babonetse. Ntabwo bafashe uyu musaruro nk'uvuye mu mbaraga zabo bwite, bamenye ko binjiye mu murimo w'abandi. Kuva Adamu yacumura, Kristo yari yaragiye aragiza abantu be yihitiyemo imbuto y'ijambo rye kugira ngo ribibwe mu mitima y'abantu. Mu mibereho ye yose hano ku isi, Yesu yari yarabibye imbuto y'ukuri kandi ayivomereza amaraso ye. Abahindutse ku munsi wa Pentekoti bari imbuto z'uko kubiba. Umusaruro w'umurimo wa Kristo wagaragaje imbaraga zo kwigisha. Ntabwo ari bo bonyine bakize, kuko n'abigishwa nabo kuri Pentekoti bari bamaze rwose kuba abantu buzuye. Uwo munsi rero habaye ijwi rirenga rikomeye, kandi ijwi rirenga ryababwiye ikintu gikomeye cyane. Mwebwe abantu 300 mumaze gukira, uyu munsi mugomba kuzirikana yuko mutagomba gusubira iyo mwavuye. Babwiwe amagambo akomeye cyane, ibyakozwe n'intumwa igice cyaho cya kabiri umurongo wa 40. Abamaze kwihana kamera ku murongo wa 37, haranditse ngo abo bantu bumvise ibyo bacumita mu mitima. Yari amaze kubabwira ibya Yesu Kristo babambye ariko akazuka, kandi ubu ngubu akaba yicaye mu ijuru ari umutambyi wacu. Imana ikaba yaramugize ukomeye, akaba yicaye iburyo bwayo. Hanyuma babyumvise bibacumita mu mitima, baravuga ati none se bagabo bene data tubigenze dute? Barababwira tuva rero nimwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone ko abarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwa impano y'Umwuka Wera, kuko iri sezerano ari iryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'Umwami Imana. Nuko akomeza kubahamiriza n'andi magambo menshi arabahugura ati mwikize abigiye biyobagiza. Amagambo akomeye cyane, uko bayavuze ikinyarwanda cyakoreshejwe muri Bibiliya nuzangaha arakomeye cyane. Muri Bibiliya ntagatifu baravuze ngo umurongo wa 40, haranditse ngo ababwira n'andi magambo menshi yo kubemeza no kubakomeza agira ati nimwirokore mwitandukanye n'abantu bayobye. Byari ibintu bikomeye cyane, nta mikino. Umuntu iyo ukomeje kubana nawe yarayobye, afite ibitekerezo bigusubiza inyuma gusa, n'ubundi birangira nawe ugize gushidikanya ukabibwa mu imbuto yo kutizera. Iki gihe ku munsi wa Pentekoti barabwiwe ngo nimwitandukanye n'abantu biyobagiza, nimwitandukanye n'abantu bayobye. Niko byari bimeze icyo gihe, rero niko byagenze. Si icyo gusa, uwo munsi bakomeje kwihangana bakomeza kubwiriza kugeza igihe Abayuda bigaragaye yuko banze ubutumwa bwiza rwose burundu, maze batera Stefano amabuye. Kandi byakurikiyeho bakomeje kwica
intumwa za Yesu gutyo bafatanyije n'abayobozi. Ariko amagambo ngira ngo nabwo yo twiteho ni uko abigishwa abayuda bamaze kuvugaho imbabazi zimaze kubavaho, ntabwo ndavuga ishyanga, ntabwo umuntu ku giti cye imbabazi zari zimuvuyeho. Nicyo gituma uko muzasoma Bibiliya zanyu by'umwihariko mu gitabo cy'Ibyakozwe muzagenda mureba yuko mu butumwa bwiza bwagiye bubwirizwa n'abigishwa ba Yesu, yaba Petero n'izindi ntumwa, Pawulo na Barinaba cyangwa Pawulo na Sira, iyo bageraga mu mudugudu ahantu bagombaga kubanza kubaza ngo mbese ahantu nta sinagogi y'Abayuda irimo? Muzabyige, niko muzabibona ahantu hose kugeza mu gice cya 20 cy'Ibyakozwe n'intumwa. Hanyuma rero ko bagendaga bababwira, ubwo buri wese yahabwaga amahirwe ngo ubwo ishyanga ryanze Yesu, noneho nawe yigirira amahirwe ku giti cye yo kwemera Yesu cyangwa se kumuhakana. Mwibuke amagambo akomeye cyane aboneka mu gitabo cy'Intambara Ikomeye, paji ya 21, interuro yo hejuru cyane iravuga ngo icyaha Abayuda bakoze gikomeye ni ukwanga Yesu, ni ukwanga Mesiya. Buri wese rero agomba guhabwa ayo mahirwe. Hanyuma ndibuka umunsi umwe mu gice cyawo cya 19 na Pawulo yakoze igikorwa nk'iki ngiki cyo gutandukanya abantu bamukurikiye bakurikiye ukuri n'abiyobagiza. Mu gice cya 19 haranditse ngo yinjira mu isinagogi amara amezi atatu, umurongo wa 8 niwo ndimo nsoma. Yinjira mu isinagogi amara amezi atatu avuga ashize amanga, ajya impaka nabo abemeza iby'ubwami bw'Imana. Kandi sinagogi yari iy'Abayuda, ariko bamwe binangiye imitima banga kwizera batukira inzira ya Yesu imbere y'abantu. Ava muri bo arobanura abigishwa iminsi yose, agira impaka mu nzu yo kwigishirizamo ya Turano, agumya kugira atyo imyaka 2, kuko nuko abatuye muri Asiya bose bumva ijambo ry'umwami Yesu, Abayuda n'Abagiriki. Aka kantu rero ko kuvuga ngo inzu yo kwigishirizamo, buriya wagira ngo ni ibiturimo dukora. Murebye neza uko rero Ikinyarwanda cyano bakoresheje bavuze muri ibiri, ndi gukoresha Ikinyarwanda cyoroshye cyane, ukuntu mwumva ukuntu bavuze ku murongo wawo wa 9 baranditse ngo mu mezi atatu yose Pawulo yajyaga mu isengero akavuga ashize amanga, akagerageza kwemeza bamwumvaga ibyerekeye ingoma y'Imana. Ariko bamwe bakomeje kunangira umutima banga kwemera, bagatuka inzira ya Nyagasani mu ruhame. Pawulo niko gutandukana nabo, ajyana n'abigishwa akabigishiriza buri munsi mu ishuri ry'umuntu witwa Tirano. Amara imyaka 2 abigenza atyo kugeza ubwo abaturage bose ba Aziya, Abayahudi kimwe n'Abagiriki, bumva ijambo rya Nyagasani. Uku niko byari bimeze muri icyo gihe kwari ugusarura, hanyuma udasaruwe nyine niko byagenze. Mwibuke yuko igihe Yohana yatangiraga umurimo yarababwiye ngo ninde wababuriye ngo muhungu umujinya uzatera, ngaho ni mwere imbuto zikwiriye abihanye. Birangiye rero murabizi namwe, igitabo kitubwira neza yuko muri 70 umurwa wabo ndetse nabo ubwabo baratikiye rwose. Kandi ijambo ry'Imana ritubwira ngo muri uwo murwa nta mukristo n'umwe waguyemo. Aba ni abari baragize amahirwe yo gusarurwa. None bavandimwe, ko turi mu gihe gikomeye cyane, igihe cyo gusozwa k'umurimo, mbese muri gutekereza neza yuko uyu munsi jyewe namwe twakagombye kuba turi kwera imbuto zikwiriye abihanye, twakagombye kuba turi kwera imbuto zikwiriye ubutumwa bwiza tuvuga ko twemera? Umuntu wese kubyibazaho, icyo gihe bwari ubutumwa bwo kubwira abantu ibyerekeranye n'ubwami bw'Imana Yesu yari yashinzwe, bwitwa ubwami bw'ubuntu. Ariko uyu munsi
ntabwo ari ubwami bw'ubuntu ahubwo turimo turavuga ko abantu binjira mu bwami bw'ubuntu uyu munsi ariko banitegura kwinjira mu bwami bw'ubwiza igikomeye cyane rero uyu munsi kirimo kuvugwa gitandukanye abantu n'abandi ni ubutumwa bwa Marika wa gatatu butibagiwe n'ubutumwa bwa Marika wa mbere n'uwa kabiri kuko hari n'abatabuzi ariko nabo bagomba kubwirwa kubw'iyo mpamvu rero hari icyo bwavuzweho nk'uko ubutumwa bwasaruraga abantu mu gihe cy'aba Pawulo niko n'ubutumwa bwa Marika wa gatatu nabwo busarura kandi ubutumwa ntibwakwihanganirwa n'abantu benshi ni nayo mpamvu mwumva n'iyo buvuzwe hari abantu benshi ubona abasheshe urumeza bakaba batifuza no kubyumva umva ukuntu byanditswe mu gitabo cyitwa inyandiko z'ibanze igitabo cy'ubururu paje yaho y'ijana n'icyenda ni mu gikinisho cyitwa ubudahemuka mu materaniro y'ubusabane mu magambo asoza baranditse ngo neretswe nanone marayika wa gatatu umumarayika wangendaga iruhande yaravuze ati umurimo uteye ubwoba inshingano ntinejeje ni umumarayika ugomba gutandukanya ingano n'urukungu maze agashyira ikimenyetso cyangwa agahambira ingano zijya mu kigega cyo mu ijuru ibi bintu bikwiriye gutwara ubwenge bwose ndetse n'intekerezo zose hari ikintu rero abantu batazi cyangwa batumva cyangwa se bumva ariko bakacyumva mu rwego rwagutse ikintu cyitwa gushyirwa ikimenyetso hanga cyangwa guhambira ingano zikajya mu kigega cyo mu ijuru ikimenyetso cy'imana umudivantiste waba utazi ko ari isabato ntabwo mbizi ariko reka mbabwire inshuti zanjye hari n'abadivantiste benshi njya mbibona tubana ku magurupe ya WhatsApp bamaze kubyanga ngo ikimenyetso cy'imana ngo ni ukwizera Yesu ukibaza ibintu kwizera Yesu ni ingenzi ariko imana ivuze ikimenyetso cy'imana nacyo kigomba gutandukanywa mu magambo menshi ikimenyetso cy'imana ni iki ni isaba tujya turabyumva gushyirwaho ikimenyetso cy'imana ni ukugenda utandukana n'ibidakwiye urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cyaho cya kabiri umurongo wa 19 ariko nanone hari ikindi kintu tugomba kumva kugira ngo umuntu yumve ngo mbese hari aho uyu munsi naba ndi gushyirwaho ikimenyetso cy'imana cyane ko abenshi bakurikiye kuri uru rubuga ari abadivantiste umunsi wa karindwi byagorana kwemeza ko bashyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa kandi batubahiriza iby'icyumweru ariko hari ikintu cyavuzwe aha ngaha ku kagingo ka 100 mu gitabo cy'ibyaduka byo mu minsi y'imperuka ku kagingo ka 185 hari ikintu gikomeye cyane cyavuzwe ngo mwumve icyo marayika wa gatatu arimo gukorera abantu kuvuga ngo uyu mumarayika urimo gukora umurimo wo gutandukanya ingano n'urukungu maze agashyira ikimenyetso cyangwa agahambira ingano zijya mu kigega cyo mu ijuru mbese bivuze ko ari gukora iki baravuze ngo ikimenyetso cy'imana icyo ari cyo ntabwo aya magambo avuguruza ibindi byose mwigeze kumenya kandi byandikwa bikavuga nk'ikimenyetso cy'imana ahubwo ashyirwa ku rwego rwo hasi kugira atari ku rwego rwo hasi nko gucishwa bugufi ahubwo ni ukubyoroshya cyane kugira ngo umuntu wese abyumve niba atari muri iyo nzira agaruke vuba na bwangu waranditswe ngo ubwo buri mwizera wese wo mu bwoko bw'imana azaba akimara gushyirwaho ikimenyetso mu ruhanga rwe si kashe cyangwa ikimenyetso gishobora kugaragara ahubwo ni ugushyira ukuri mu bikorwa buri munsi rero murumva ko ikimenyetso cy'imana tutirengagije na bya bikorwa dusanzwe tumenyereye ariko ikimenyetso cy'imana ntabwo ari kashe cyangwa ikindi kintu wagushyira hano kikagaragara ahubwo ni ugushyira ukuri mu bikorwa buri munsi ubu ni ukuvuga ngo rero abantu bazi ukuri
bakakwirengagiza ku mpamvu runaka iyo ari yo yose, bazirikane ko bari gutandukana n'umurongo Imana yashyizeho yabashyiraho ikimenyetso. Buri munsi ukuri umenye ukakugenderamo, buri munsi ukuri umenye ukakugenderamo, ukurimo kukunanira ugasaba Mwuka Wera akaguha ubuntu bwo kugushoboza. Niko byanditse, ni ugushyira ukuri mu bikorwa buri munsi kandi mu buryo bw'ubwenge. Mu buryo bw'ubwenge ubwo turavuga yuko n'igihe duteze amatwi twumva turimo dusoma ijambo ry'Imana twiga ibyo ngibyo ukuri tumenye, ubwo ni uburyo bwa mbere. Ariko si mu buryo bw'ubwenge gusa, no mu buryo bw'iby'umwuka, ku buryo udashobora gutandukana nabyo. Icyo nicyo Mwuka w'Imana arimo gukora. Marayika wa gatatu arimo arabwira abantu ngo mbese ntimubona ko ibintu bikomeye ukuri mwamenye ni mukugenderemo, n'ukundi mu ishuri we nako mukugenderemo, kandi mukomeze guhagarara mu byimbo ku buryo nta muntu kubambura. Ibyo rero bikeneye kuri jyewe nama. None ko tumaze kureba iby'Abayuda mu gihe cy'isaruro ryabo uko byarangiye, umudugudu waburimbutse, ariko abakristo bagendanye na Yesu intambwe ku ntambwe ntibarimbuke, mutekereza ko uyu munsi bo bizagenda bite? Ubutumwa bwa Marayika wa gatatu burimo buravuga ariko abantu benshi ntibabyitayeho. Hari ikintu gikomeye bavuze muri apa kuri ya paje nababwiye ya 21 gitabo cy'intambara ikomeye. Baravuze ngo icyaha Abayuda bakoze gikomeye cyane ni ukwanga Mesiya, hanyuma icyaha abakristo bazakora gikomeye cyane ni ukwanga amategeko y'Imana. Ikibazo gikomeye cyane rero ni igiki kizabatera gukwanga amategeko y'Imana? Kimwe cyo ni ukwifatanya n'abatizera. None kugira ngo mwumve ko ibintu byihutirwa, ko ari byiza ko nge namwe dukomeza kuguma mu byo twizera tukabikomereramo, nagira ngo mbereke yuko ibimenyetso dufite uyu munsi bigaragaza yuko ari byihutirwa. Ntabwo ari amakuru ngiye kubaga ibinyamakuru, ahubwo ni ikiganza kiri kwandika ku rusika ngo umwana w'Imana wese amenye ko icyo ari igihe cyo gusama amagara ye, kuko ibintu biri guhinduka ibindi. Nagira ngo mubwire ikintu gikomeye cyane, ari ibintu byatangiriye kugira ngo ibintu bikomere bitandukanye na nibyo dufite uyu munsi. Ibintu byahindutse nabi cyane. Ukuntu ibintu byatangiye mu minsi ishize kugira ngo ibintu bihinduke bitandukane nibyo twadusanga tubona uyu munsi, ngiye kubereka muri uyu mwanya, hanyuma mwitegereze neza uko ibintu bimeze. Nimwe mwarabyumvise, ariko ngiye kubabwira ibindi uyu munsi. Murimo murareba ahangaha uru rwandiko mfite, uru rwandiko ruteye agahinda cyane ariko ku bana b'Imana. Uru rwandiko mfite rwitwa urwandiko cyangwa se ishusho y'impuhwe z'Imana. Ibi bintu byabaye mu mwaka wa 2015. Mwibuke ko ibintu turimo tuvuga n'uyu munsi, reka tunibuke na ya modoka yirukanka. Ibintu byarirukanze cyane ku buryo butangaje. Ibi bintu ni ibitugaragariza neza urwego abana b'Imana bari bagiye kwinjiramo. Nimurebe n'ubundi uru rwandiko ruravuga yubire. Sa yubire rega ntabwo zisanzwe. Sinababwiye yuko umwaka ushize naho habaye yubire? None nimurebe ni yubire irangaho. Ariko iyi yubire ukuntu iteye, yari yubire ngo y'impuhwe zidasanzwe z'Imana. Gitangaje gikomeye, abantu batekereza ngo izi mpuhwe zidasanzwe z'Imana zari impuhwe zo guhabwa abantu. Ni abanyabyaha Imana igomba kubabarira cyangwa ni igiki? Gitangaje rero ni uko zari impuhwe zavugaga ngo ni zibabarira, zagombaga kubabarira abaprotestani. N'abaprotestani barebwaga. Hano hari amagambo tuhafite, murimo muritegereza aha ngaha.
hari amagambo atubwira muri uru rwandiko rwanditswe na nyir'ubutungane papa umuyobozi wa kiliziya mureka amabwira igihe yarwandikiye kugira ngo mubyumve neza yarwanditse ryari yarwanditse ku itariki yaho ya itariki ya 11 z'ukwezi kwa kane mu mwaka wa 2015 aho ngaho ubwo nyine ngo barimo biziza cyangwa se bari mu cyumweru cya kabiri cya pasika ari nacyo kimuhe z'imana igihe rero igihe yarwandikaga yavuze uru rwandiko rero ndimo nzirikana uru rwandiko ndimo nanditse mwumve impamvu uru rwandiko rwanditse uru rwandiko nanditse dufite tuzifitiye abantu twatandukanye nabo cyangwa tuzifitiye abaprotestanti abangabo abana bayo batandukanye nayo kandi ibi byose abikora ngo mu rwego rwo gukora ikintu cyitwa gushyira mu bikorwa ikintu cyitwa Vatikani ya kabiri wenda abantu benshi ntabwo bayizi narwo ngiye kuyivuga cyane ariko reka mbisome uko yabivuze n'ubundi ni urugendo yaranditse ngo muri iki gihe reka mbanze masomere neza ayo magambo uko bayavuze baravuze ngo amagambo akungahaye ku bitekerezo byiza mutagatifu Yohana wa 23 yavuze igihe yatangizaga inama nkuru ya kiliziya kugira ngo yerekane urugendo dufite ibintu birakaze ntabwo ari ibintu byoroshye abandi baragenda biguru ntege Roma igeze kure muri gahunda zayo ariko abana b'ubwami baricaye bariturije kugira ngo yerekane urugendo dufite mpora nyibuka muri iki gihe umugeni wa Kirisitu ari we kiliziya ahitamo kwirukira umuti w'impuhwe aho gukangisha intwaro z'ibihano ibi bintu rero mbabwira ibi bintu mbabwira byanditse mu ntambara ikomeye page 400 no sorry 315 na 19 reka dufate ayo magambo tuyasome kugira ngo mwumve uko avuga page 319 handitseho ko bazabanza bakoreshe uburyo bwo kwinginga abantu hanyuma ibintu nibirangira abazaba bakomeje kwinangira bazakubitwa bazakoresha intwaro z'ibihano niko mu gitabo cy'intambara ikomeye byanditswe numva ukuntu wanditse bino ubuhanuzi busohora mu rugendo urugendo bafite rwo kubana kugarura abatandukanye hagomba kubanza umuti w'impuhwe hanyuma hagakurikiraho intwaro z'ibihano numva uko wanditse page 319 kuri paragrafu ya mbere ni ya gatatu ya kabiri uvuye hasi haranditse ngo abantu benshi bafata ko imyizerere y'amahara kwinshi irangwa mu matorero y'abaprotestanti asubirwaho cy'uko nta mbaraga zakoreshwa ngo higere habaho guhuza imyizerere Vatikani ya kabiri ni uguhuza imyizerere rero urugendo dufite rugomba kubanzamo umuti w'impuhwe hanyuma hakazakurikiraho ibihano ku bakomeje kutumva neza ariko mu myaka myinshi yashize mu matorero y'abaprotestanti hagiye habaho igitekerezo gikomeye kandi cyagendaga gikura cy'uko habaho ubumwe bushingiye ku ngingo zimwe z'imyizerere ahuriyeho kugira ngo ubwo bumwe bugerweho impaka zerekeye ingingo zimwe batemeranya uko byagenda kose zigomba kurekwa uko mu buryo bukomeye bwose zaba zishingiye ku cyo Bibiliya ivuga barakomeza hasi baravuze ngo igihe
ibi bizaba bimaze kugerwaho umuhate wo kugira ngo habeho ubumwe intambwe yonyine izakurikiraho ni iyo gukoresha imbaraga uko byanditse none aravuga ati rero tugiye kubanza gukoresha intwaro yitwa cyangwa se umuti w'impuhwe hanyuma tuzakoresha ibihano nyuma igikurikiraho gikomeye cyane yaravuze tumva rero ubu ngubu kugira ngo abantu bumve ko ari ibintu bikomeye cyane yaravuze ati va ikintu gikomeye kugira ngo tubereke yuko ibi bintu nta mikino irimo yaravuze ati natwe muri iyi minsi n'itorero kiliziya gatulika twari tumaze iminsi twikingiraniye mu nkuta zidufunze natwe twamaze kuzisenya muri aka kagingo ka kane yaravuze ngo inkuta zari zimaze igihe kirekire zifungiranye kiliziya zimeze nk'umutamenwa zimaze gusenyuka igihe cyo kwamamaza ivanjiri ku buryo buvuguruye cyari kigeze igihe batangizaga Vatikani ya kabiri ariko by'umwihariko uyu munsi ni igihe gishya kiyogeza butumwa rihoraho ni igihe cy'inshingano nshya ku bakirisitu bose n'ibindi byose bikurikiraho hanyuma aravuga murabona ko hano koko ni Vatikani ya kabiri aha ngaho hanyuma ikindi gikomeye cyane gikurikiraho ni ikihe rero ni uko yamaze kuba turanza kugira impuhwe abo twatandukanye hanyuma abandi tuza kugira impuhwe nanone tutakwirengagiza ni abayisilamu ku kagingo ka 23 yaravuze ngo agaciro k'impuhwe kazarenga imbibi za kiliziya ni injishi iduhuza cyangwa ihuza idini y'abayiduhuza n'idini y'abayahudi ikaduhuza n'iy'abayisilamu kuko nayo ni amadini afata impuhwe nka rimwe mu mazina bwite y'imana bantu rero abantu ntabwo babona ko ibintu byacitse ko ibintu bigeze kure cyane ngo dutegereje igihembo tuzabona ngo inyamaswa ngo ikiyoka ngo n'umuhanuzi w'ibinyoma ngo byamaze gufata mu kandi ibintu byaramaze gutambuka kera ahubwo bazatangazwa no kubona itegeko ry'icyumweru ritangajwe bari bagitegereje ibindi urabona ahangaha abayisilamu n'abayahudi ndibuka hari ikinyamakuru ntabwo nakizaza ahangaha cyo mu Rwanda cyaravuze ngo abayisilamu abagatulika n'abaporotesitanti bakoze inama yo kwigenzura kandi baravuga ngo muri uko kwigenzura ngo bazajya bavugana ngo bwiriza ibyawe wituka abandi wikorombereza abandi wivuga inyigisho zisasereza ibintu by'abantu ubwo rero tubagwa muri kwa gatatu kawuhuye n'akagakomeye cyane hanyuma ikindi gikomeye cyane bavuze mwangaha ntabwo ari amadini y'abayahudi gusa n'abayisilamu gusa ahubwo ikindi kintu cyavuzwe gikomeye cyane tugomba kuzirikana muri ibi bintu bavuze n'ikindi kintu gikomeye ngo ntabwo bazareba abayisilamu gusa n'abayahudi gusa ahubwo bazareba n'ikintu cyitwa andi madini n'imico gakondo nyobokamana ni ibintu bikaze ibi byose byarabaye nta mavideo dushaka kubereka y'uyu mwanya ariko bino byose mwarabibonye n'ibyo mwabonye umwanya washize mwabibonye ubu ngiye kubereka ikintu gikomeye cyane rero cyabaye ibi bintu bimaze kuba uko byageze cyangwa reka nzane kuri ka kantu twarimo tuvuga kamwe twarebye ku mugoroba ka pacamama abantu hari abantu badafite iyo link neza mwajya kwireba nimba heza iyo videwo neza hari ikintu nshaka ko mureba muri byo ahangaha wenda kuri akantu kari hano aka kantu kari hano murimo mubona ahari ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa 4 2016 murimo murabireba ababishaka mujye ku YouTube cyangwa se kugira ngo mubone ko izi nkuru ari ukuri kuko abantu benshi bamenyere kuvuga ngo video zirakorwa
ngo bakazikorera montage mwandike muri Google bisanzwe murebe icyitwa Azusa. Azusa rero ni ukuvuga ngo iri jambo rirakomeye cyane, uko naribonye baravuze ngo Azusa, baravuze ngo ni ibintu byose kuva kuri A kugera kuri Z byose niho wabisanga muri Amerika, nubwo n'ikindi bisobanuye. Ariko aya magambo iyi video mujye kureba ni ibintu byabaye, kandi ibintu byabaye biteye agahinda cyane. Murabireba mugasanga ko n'ubundi biri mu mwaka wa 16, kandi mu mwaka wa 16-15 niho bya bintu byose naberekaga byabaye. Ni murebe aya materaniro yari yahuje abantu. Abantu bakunda kureba muri za YouTube kujya mumenya abantu ikora uremurambuye n'umusaraba. Ibi ni ugutuka Imana. Reka mbereke ibintu byari ushaje afite mu mugongo abyina yahimbaye. Tuzaza kuyabona kuri Pachamama. Ni murebe namwe ibyuma bari niba ari ibyuma niba ari ibiki simbizi barimo bakubita. Izi ni ibi ni ibiki mwebwe ngo Babuloni izahinduka icumbi ry'abadayimoni aharindirwa imyuka mibi n'ibisiga bihumanye. Ubwo se aya mababa nayo ikihe gisiga simbizi? I'm going to go to the house. Akakavuyo kameze gutya. Murabona aba bantu ni amatorero y'abaprotestanti n'abapagani n'abaki, ariko ni murebe ibyo bintu. Tugiye kubereka indi ikomeye cyane, ubanza iyo ngiyo ariyo ndibuvugeho cyane bitewe n'igihe duhagazemo, kugira ngo mbereke akaga isi ya none irimo. Abizera babyihanganire abizi byaravuze iwacu hafi aho dutuye. Ariko nagira ngo murebe
Cristiani nel mondo, in questo tempo favorevole, hanno contribuito a tessere. Alla vigilia del Sinodo per l'Amazzonia, la cui integrità è gravemente minacciata, chiediamo di consacrare all'intercessione di San Francesco, datore di ogni bene. Tenta el governo. El proprio del Vaticano. Hari ikintu nshaka ko mwumva kibyari birimo biba kandi byigeze guhanurwa ko bizabaho. Niyo murimo mwumva ni mwumva urwo ruvugirizo. Mwumva urwo ruvugirizo rurimo gukorwa. Niba murimo mwitegereza neza nimurebe uyuwe afashe igishushanyo cy'inzoka mu biganza uku ni kumuhango wari umeze nimukitegereza iki ngiki iyi ni inzoka rwose ariko itari nzima ariko ni ibikoresho bakoresha mu masengesho yabo hanyuma abantu bari gukora amasengesho nimurebe uko barimo bakora abaribo maze mumbwire uko bateye muri amaso yabo baratubwiye ngo hari igihe cyageze niko twasomye mwuka wanuzi ngo hari igihe cyageze maze abantu basigara bafite mu gahanga kabo ishusho rwose ya Satani reka turi abantu ahangaha keretse niba wenda ari isura mbi yabo cyangwa sura reka tuvuge ko ari isura nziza simbizi ariko nimwitegereze murebe abantu bahari uko bameze mundebere uyu muntu nimumwitegereze uyu muntu mumwitegereze murebe uko asa na ya mababa kwavugaga murebe n'uriya mudamu uyoboye amateraniro uko ameze mbese murebe nanone n'izi nyoni ibi bintu byose byakorewe kugira ngo abantu bamenye neza ko babona iguye kuko bavuze neza ibyashyo 18 umurongo wa mbere kugeza 4 bavuze ko babona imigwire yabo ni uguhinduka icumbi ry'abadayimoni arindirwa imyuka mibi n'ibisiga bihumanye kandi byangwa iyi ni gasuku abantu barimo barasenga murebe uyu mugabo abantu benshi iyo turimo tuganira kuri ibi bintu ndababaza ngo uyu muntu afite isura y'iyihe nyamaswa abantu bakunda kubimenya cyane ni abana kubera ko muri za garidiyene na hehe baba baramenye kwigishirizwa cyane ku bishushanyo abana benshi baba babizi babona ko uyu muntu afite isura imeze nk'iyipusi cyangwa wenda nk'izindi nyamaswa zishobora kugira ubwoya nimurebe namwe erega no ku gahanga afite ikintu ubu se bari gusenga iki ibi babirangije rero icyabayeho bakoze ikintu gikomeye cyane kandi icyo kintu gikomeye cyane bakoze kiratangaje dore n'umuriro uri kwaka icyo kintu gikomeye cyane bakoze nimurebe
isano izahuza kiliziya n'imico gakondo y'abakamana kandi by'umwihariko abayoboke bafasha mama yuzuye isi yose amatini ya gipagani yose hafi ya yose ni imana basenga ureba amababa ku mitwe hanyuma birangiye nimurebe namwe ngo mwebwe Babuloni ntigwa izigusha nyuma tanabwiriza ibyo kuyigusha izagwa batubwiye yuko nitubona ibigirwamana byose biri mu kugenda tuzamenya ko umunyabugome ari gushyirwa ku karubanda murebe uyu mugore ibyo ari kumwera azamwambitse impeta dore na ka gapfunsi kacu niko barimo gukoresha nimurebe nawe cyangwa murabirebye hanyuma bamuha imana yabo ndabona ari umurakara ukomeye cyane nafite bya bishushanyo dore hano ku itama baranamupfukamiye dore amababa abari mu isi bose bazayiramya dore amababa bagiye kumuha bagiye no kumuhereza n'urunigi mwabonye murebe na twa tuntu ku bantu bagiye kuri interinete na ya masaro yose mwabonye n'imijyi abantu benshi bambara nimenye ibyo ari byo murebe bamwambitse urunigi ngo mwumve utagari n'ubukirisitu bwa ahangaha murabirebye noneho murebe uko ibintu bimeze hanyuma ibibirangiye icyabayeho ni icyabayeho ni iki l'alve et null'uomo è né digno temento vale laudato sei signore laudato te creato murebe uwo mugore uko arimo kwizengurutsa arimo gutera igiti bazatandukana ibi byose ni umusaruro wa rwa rwandiko twababwiraga mwitegereze munumve mutega amatwi nubwo mwari musanzwe mubizi cyane mubyumva ariko nimwirebere gushyirwa mu bikorwa ibi ntabwo ari uguharabika ni uruhare wabonaho la luna et le stelle le cellule formate clarite e preziose perle ubutumwa twanze kubwira cyatubwiza gatoya imana iri gukora ku buryo bw'ibwiriza ikemera ko ibintu bibaho ngo n'abari bahumye babashe guhumuka babone neza ugutera ibiti da nimurebe bazi kubitera neza ku nsengero zacu tujye tuhatera ibiti iyo tugomba kubibwizwa nkaho tutadusa ngo tubitera kandi nk'uko murareba nawe wa muyobozi hari ikindi nanone gikomeye cyane nshaka kubereka igihe ibi ndashaka kubabwira yuko turi mu bantu bameze nk'abasigaye ariko Imana ishimwe yuko mu buryo bwayo butangaje ifite uko iri kugenda idutabara mu buryo bumwe cyangwa ubundi nimwitegereze namwe ahangaha ngiye kubaha inkuru ikomeye cyane iyi nkuru iri hano
inkuru irangaha ikitubwira ni murebe murebe inkuru irangaha ngiye kubabwira ukubeye ni inkuru itwereka neza yuko ibihe turimo koko ari ibihe bidasanzwe bidasanzwe nimurebe namwe nimwitegereze murebe uko iyi nkuru ngiye kubaha iteye igihe Vatikani hari hariho kiriya kintu mubonye cya buriya bupagani bwo hejuru cyane bwo kwihandagaza nimurebe ikindi kintu cyari muri Amerika kandi ishobora byose nimurebe aka kantu muzajye kureba uko muzajye kureba gusoma uko kitwa aka kitwa karoso kano ni ijambo ngo ry'ikigiriki kirajye gushaka uko ryitwa uko risobanuye baravuze ngo igihe ijambo ry'imana ryavugaga ngo mu Bagalatiya igice cya kane umurongo wa kane ngo igihe gikwiriye gisohoye imana yohereza umwana wayo ushaka wavuga ngo karosi isohoye baravuze ngo igihe gikwiriye gisohoye ni ukuvuga ngo ni igihe kitagomba kuvaho kandi ngo ni igihe cya gihanuzi cyateganijwe niko bavuze namwe nimurebe ntimurebe ko biva kuwa gatanu w'isabato ku itariki ya gatatu z'ukwezi kwa cumi 2019 bikageza kuwaga ku isabato ku itariki ya gatanu ubwo se hagati murabona Vatikani hatari harimo amarorero ni ibintu byari bipanze kandi Imana ishimwe nimutege amatwi mwumve uko handitse baranditse ngo aya ni amateraniro akomeye cyane y'abizera ni amateraniro y'amadini ni amateraniro y'abizera cyangwa y'abayobozi b'amadini atandukanye nimurebe uko handitse aya ni amateraniro y'abizera ni amateraniro y'amadini n'abayobozi b'amadini atandukanye kandi yaturutse hose muri Amerika no mu madini n'amatora atandukanye ibyo byose bikaba byakorewe kugira ngo umubiri wa Kirisitu ubashe gukira uruguma ruzakira da tumeze nk'abantu bakererewe isi yaradutambutse ariko Imana ishimwe ko n'ubundi kidufitimbuwe kandi kabitubwe ikindi gikomeye cyane ni mujye gusoma itangiriro iri ni isomo batanze si ryanjye si njye waryanditse uyu mutuku ni njye wawushyizemo wenda kugira ngo aya magambo nyiteho nyaho agaciro gakomeye ariko ni musome itangiriro igice cya 11 umurongo wa gatandatu iyi ni babere yubakwaga barabyivugiye rwose reka tuhasome mwumve iyi ni babere igiye kurimbuka ni Babuloni igiye kurimbuka iraguye Babuloni wa mudugudu ukomeye bwoko bwanjye nimusohokemo bwoko bwanjye nimusohokemo kugira ngo mutarimburanwa nawo mudafatanye n'ibyaha byawo kandi mugahura ni kurimbuka kugiye kwigeraho ibyago birindwi bidatinze bigiye kuza nimutege amatwi mwumve itangiriro 11 umurongo wa gatandatu waranditse ngo reka mbere ku murongo wa gatanu Uwiteka amanurwa no kureba umudugudu n'inzu ndende abana b'abantu bubatse Uwiteka aravuga ati dore abantu boko bumwe n'ururimi rumwe ibi nibyo bamanje gukora none nta kizabananira gukora bagishatse nimurebe abantu ubwoko bumwe abangaba bafite ururimi rumwe kandi nta kizabananira gukora bagishatse none rero nimuze duhurize hamwe n'umutima umwe n'umugambi umwe n'ururimi rumwe aya ni amagambo aboneka mu byahishuwe igice cya 17 niko handitse haranditse ngo umurongo wa 13 igice cya 17 haranditse ngo reka mbere ku murongo wa 12 y'amahembe 10 wabonye niyo bami 10 batarima ariko bahabwa gute bahabwa gutegekera hamwe na ya nyamaswa nk'abami kumara isaha imwe
abawuje inama bayanyamaswa imbaraga zabo n'ubutware bwabo. Aba rero murabona neza neza ko igihe kigeze gikomeye cyane, kandi murabona ko mira Imana yaramanutse ikaza kuvana umwanda abantu bari mu kubaka Babeli bari bubatse. Umva, muzirikane ko n'ubungu bigiye kumanuka. Harakandi ngiye kubaha kandi nako kanyuma kuri za article, hanyuma noneho kagira icyo nsoma mu nyandiko, tugasa n'abasoje ntabwo ibintu byose twabirangiza, tukareba uko dusoza ikijoro cy'uyu mugoroba. Icyo ndimo mabwira ni ikibereka neza yuko turi mu gihe cy'isoza ry'uyu murimo, ahubwo ijambo ry'Imana riratubwira iki. Nimureba ahangaha, baravuze ngo iki gihe tugezemo, mu ndebere namwe aya magambo, ibi bintu byakozwe ryari. Biratangaje ko ibi bintu nabyo byari ububyutse bwo muri 2020. Ibi bintu kandi biratangaje kuko byabereye kuri sitade yitwa San Devo Stadium, cyangwa izuba rya Satani, cyangwa Satani w'izuba, sibizi nk'uko nguko. Aya namu ni ibintu bizwi, mwajya kubireba. Ni muri Amerika, muri leta ya Arizona, ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa mbere 2022. Kandi igihe bavugaga ibyo, baravuze ngo tugiye kugera mu gihe gishya, new era. Namubyibuka neza twabonye nawe abivuga ngo ubu inkuta zari zimaze igihe zikingiraniye kiliziya nk'umutamenwa, zamaze gusenyuka. Ni igihe gishya cyo kubwiriza ubutumwa, kandi amateka azahinduka. Ninde utabibona? Teka arahindutse, abanyamadini barasinziriye. Umva, bazakangurwa n'uko ijambo ry'Imana ritangaje ngo ukiranirwa nakumya kiranirwa. Aka nijye wakongereyeho, ariko magambo nyirizina yabo ni aya ngaya. Reka mbigabanye gatoya kugira ngo urebe uko byari byanditse. Ibi nijye wabyongereyeho kugira ngo wera amagambo nyiteho ayo ngayo. Amagambo yabo ni uku yanditse, ni aya ngaya, yari aya ngaya. Cyakora ndayongera kugira ngo nibura abantu wenda nk'amwe muri kure mubashe kuyareba, kuko bavuze ngo ni ikinyagihumbi gishya, ni igihe gishya, kandi iki gihe gishya kizamara imyaka 10. Ngaho namwe da, kizamara imyaka 10, kuko bavuze ngo ni a new decade. Decade ni imyaka 10. Reka dutegereze, ntabwo mbizi mwabana b'Imana mwe ibyo bari gupanga bano bagabo, ariko n'Imana nayo ifite gahunda zayo. Kandi bavuga ikintu gikomeye cyane, baravuga ngo ubu bubyutse bugiye kuzana ibimenyetso n'ibitangaza no gukiza no kwigisha ubutumwa bwiza. Mbizi. Umva, bino bintu bakoze mujye gusoma muri biraza. Aka kantu niko nashaka kuguha irayitinga cyane kugira ngo mukabone. Ibimenyetso n'ibitangaza, nimurebe namwe mwitegereze ibimenyetso n'ibitangaza no gukiza. Ariko mwibuke yuko ikibabaje cyane n'umubiri wa Kirisitu. Amagambo nagiye kureba rero njya kuyashaka mu gitabo mu rwandiko Pawulo yanditse, yandikira Abatesaloniki, avuga ngo kuza k'uwo munyabugome kwe mu buryo bwo gukora kwa Satani bufite ibimenyetso n'ibitangaza byo ku. Reka musome neza, kugira ngo tubyumve. Abatengwa kabiri kwa Tesaloniki, igice cyawo cya kabiri, umurongo waho wa 9, haranditse ngo kuza k'uwo munyabugome. Kuko murabona igihe tugeze kuko kimeze, ni igihe gikomeye cyane itangaje. Kuza k'uwo munyabugome kuri mu buryo bwo gukora kwa Satani bufite imbaraga zose n'ibimenyetso n'ibitangaza. Bufite imbaraga zose, ibimenyetso n'ibitangaza, ariko ibitangaza by'ibinyoma. N'ibitangaza by'ibinyoma, kandi ibi byose murebe n'ikindi gikomeye cyane. Nagiye
mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 13 umurongo wa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu bavuze yuko ikiyoka cyahaye ya nyamaswa yavuye mu nyanja kiyiha ubutware, kiyiha ubutware. Murebe ubutware nibwo buvuzwe nahangaha. Rero murabona yuko muri make igihe duhagazemo ni igihe cy'imperuka yihuse. Andi magambo adufasha kugira ngo turebe uko twerekeza ku musozo ni amagambo yanditswe mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, cyavuze amagambo akomeye cyane yerekeranye n'iyi video namaze kubereka, irimo abantu barimo bavugiriza kandi abantu bavugiriza barimo no kuramya ariko baranga imyuka. Umuhanuzi Yesaya yari yaratunze agatoki ko bino bintu bizabaho. Reka tubisome turebe. Iyo duhereye ku murongo waho wa cyenda hari ikintu Yesaya igice cya munani tugiye gusoma birabatangaza cyane. Hanyuma ahangaha ni naho turi bukure inshingano yanjye namwe, mu gihe marayika wa gatatu arimo gukusanya umusaruro. Yesaya igice cya munani umva ukuntu handitswe. Duhereye ku murongo wa cyenda haraciraho iteka abantu bose bari kwihuriza hamwe. Haranditswe ngo nimwiyunge n'amahanga mwe ariko muzavunagurika, namwe abo mu bihugu bya kure nimutega amatwi mwese mukenyere ariko muzavunagurika, nuko mukenyere ariko muzavunagurika. Iyi ni indi mvugo ya gihanuzi ivuga ngo iraguye Babuloni. Hanyuma kandi mu gihe gice cyo kwiyunga ijambo ry'Imana ribwira umuhanuzi Yesaya nkuko jye nawe ritubwira ngo Uwiteka mfatishije ukuboko kwe. Reka mbereje cyane ho gatoya. Nimujya inama ariko izo nama zizapfa ubusa. Nimugira n'ijambo nimuvuga n'ijambo nirizahama kuko Imana iri kumwe natwe. Uwiteka mfatishije ukuboko kwe gukomeye aranyigisha arambwira yuko nakwiriye kugendera mu migambi y'ubu bwoko. Ati nimuvuge ngo baratugambaniye nk'uko ubwoko buzavuga kuri ibyo byose buti baratugambaniye. Reka mbabwire, iyo mfite umwanya uhagije n'aya magambo mbereka ko bavuze ngo abadivantise munsi wa karindwi igihe cyo kurimbuka kwa benshi muri bo nibo bazavuga aya magambo. Muzajye kuyareba mu gitabo cyitwa ubutumwa bwatoranyijwe umuzingo wa kabiri. Abantu ntabwo dukwiriye kwifatanya n'abatizera. Siho tugomba gusaba inama ngo batugire inama y'ikintu gikwiye gukorwa, kuko babikora gutya bazavuga ngo baratugambaniye ntitwabimenya. Ariko Uwiteka tubwira tumva, nyamuneka rwose umva, ntimukifatanye nabo kuko nubikora muzavuga ngo baratugambaniye. Ahubwo Uwiteka baravuze ngo yego, ntimukagire ubwoba bwabo nk'ubwabo kandi ntimugatinye, ahubwo Uwiteka mubawe mwubahisha kwera kwe kuko ari we, kandi uwabari we mujya mwubaha mukamutinya kandi niwe uzababera ubuturo bwera. Umva umurongo wa 16 dukunda kuwusoma, ariko reka uyu munsi mwuka wera yongera urasa imyambi myinshi cyane usobanuke cyane kurushaho. Bumbi bihamya amategeko uyafatanisha ikimenyetso mu bigishwa banjye. Ni uko Uwiteka wimaga ab'inzu ya Yakobo zamutegere, wimaga amaso ab'inzu ya Yakobo zamutegereza murindire. Dore jyewe n'abana Uwiteka yamaye turabo kubera Abisirayeli ibimenyetso n'ibitangaza bituruka ku Uwiteka nyiringabo utuye ku musozi wa Siyoni. Kandi nibababwira, aha niho abantu bakomeye cyane rero. Biriya bintu byose mwabonaga, reka Imana itubwire icyo ivuga kuri biriya bintu. Nibababwira ngo nimushakishe abashitsi mubashikishe, mushake n'abapfumu banwigira bakongorera. Mbese abantu ntibari bakwiye gushaka Imana yabo akaba ariyo babaza? Mbese abazima ibyo abazima byabazwa bapfuye? Nimusanga amategeko y'Imana n'ibiyihamya nibatavuga iwanjye n'iryo jambo nta museke uzabatambikira. Umva bavandimwe, kubwo kugereranya Bibiliya n'izindi Bibiliya nagize amahirwe yo kumva neza kurushaho
reka masomere uko abavandimwe bacu b'Abagatulika rino somo barivuze murebe neza uko barivuze baravuze ngo Zaburi sorry Yesaya igice cya munani umurongo wa 19 niwe ngiye gusoma baravuze ngo 19 Uhoraho arababwira ati oh sorry reka mereje gato oya kamera 19 niba babwira bati nimubaze abagirwa n'abapfumu bavugiriza hano twavuze ngo nibabwira bati nimushake abashitsi mubashikishe mushake n'abapfumu banwigira ibyo nacyo bitwaye ariko ijambo ryakoreshejwe hano muri Bibiliya ntagatifu baravuze ngo nibababwira bati nimubaze abagirwa n'abapfumu bavugiriza nimwibuke ya video tumaze kumva uko yari imeze kandi nta bupfumu burenze buriya nimushaka nimubaze abagirwa n'abapfumu bavugiriza bakavugira no mu ntamatama bababaza ngo ese nibikwiye ku muryango bazimana zawo n'abazabana bapfuye bawo ubigirira bazima nibabaza batyo muzabasubize muti amategeko n'amabwiriza y'Uhoraho nibyo mugomba gukurikiza bose ntabwo tugomba kujya gushaka abashitsi n'abapfumu abagirwa abagirwa n'abapfumu bavugiriza ahubwo twebwe n'amategeko n'amabwiriza y'Uhoraho nibigomba gukurikiza baragowe abo n'Abagatulika batubwiye aya magambo baragowe abatazakurikiza iryo jambo uko batazongera kubona umuseke weya umva uri guhumana bwije buburije hanyuma bavuga amagambo akomeye cyane rero abatitaye kuri bintu baravuze ngo nimusanga amategeko y'Imana nibiyihamya nibatavuga iryo jambo nta museke uzabatambikira abantu batari kugenda muri uyu murongo rero baravugwa ngo ahubwo bazanyura mu gihugu arabihebe n'abashonji maze nibasonza amagambo arakomerekanya some nitoze rwose kajya some amagambo ari gusohorera ku bantu benshi uyu munsi babaye abarakare barabona umuntu arimo abwiriza bakabona umuntu avuga wahura na bukabona ni umurakare kandi nta kindi cyamurakaje umva icyavuzwe baravuze ngo ahubwo ntawatavuga nyine abatarafashe ibihamya ngo babyizirikeho amategeko y'Imana ngo bayizirikeho baravuze ngo abo bazanyura mu gihugu arabihebe n'abashonji maze nibasonza bazarakara bavuma umwami wabo n'Imana yabo bazarara amarebe hejuru barebe no hasi ku isi icyo bazabona ni amakuba n'umwijima n'umubabaro umeze nk'ubwire maze bazirukanirwa mu mwijima w'icuraburindi ariko nta bwire buzaba kuhoza ari umunyamubabaro mu gihe cya kera yateye igisuzuguriro igihugu cya Zeburuni n'igihugu cya Nafutari ahangaha n'amagambo avuga ngo ni umupagani cyangwa abantu bahoze ari abo gucishwa bugufi cyane ariko mu gihe cya nyuma yagiteye icyubahiro ku nzira ikikiye inyanja yo hakurya ya Yorodani Galileya y'abanyamahanga umva inshuti zanjye mabwire igihe tugezemo ni iki gikomeye cyane aho umuntu wese agomba kuvuga ngo ndabona isi yose imaze gukurikira ubuyobe bukomeye cyane abantu bataye umurongo jyewe rero icyo nzakora nzakomeza nizirikeho amategeko y'Imana n'ibihamya nubwo benshi barimo kubyanga bakabyita ibindi ikindi kandi nk'uko byanditse nzakomeza nemere mwuka wera w'Imana abumbire ibihamya n'amategeko mu bwongo bwanjye niko handitse kandi Imana nimara gukora ibi ngibi isezerano ryayo yasezeranye n'ubwoko bwayo mu gihe cyashize ariko bukagenda buritako bwaho bizaba risohojwe uko niko handitse hanyuma tugasoza ibyo nababwiye wenda ndongera kubona ikindi gihe ibyo nabasezeraniye nzabivuga ariko mu mwanya w'ibibazo ndaza kubabwira tumwe dutoya nababwiye ko nababwira ndatwibuka ayo magambo ushaka kubabwira naya ngaya ari mu Baheburayo igice cyaho cya munani yo ni cya cumi arahanditse reka mwumve uko handitse Abaheburayo igice cyabo cya munani cyangwa icya cumi ndahita mwayo nsoma reka dukoreshe icya cumi baranditse ngo kandi umurongo wa 15 kandi n'umwuka wera
niwe mugabo wo kuduhamiriza ibyo amaze kuvuga ati iri niryo sezerano nzasezerana nabo hanyuma y'iyo minsi ni kuwiteka avuga nzashyira amategeko yanjye mu mitima yabo kandi mu bwenge bwabo niho nzayandika arongera ati ibyaha byabo n'ubugome bwabo sinzabyikundi iri somo abantu bakunda kuri mu minsi yashize oya ni igihe abana b'imana bazaba bamaze rwose gutunganywa isezerano ry'imana rimaze gusozwa mu bwonko bwabo bamaze kubumbirwamo ibihamya mu bwonko bwabo n'amategeko y'imana icyo gihe bazaba bashyizwe ku rwego batongera gucumura bazaba bashyizwe ku rwego batongera gukenera yesu wo kubasabira icyo gihe yesu kristo azavuga ngo umurimo nari mfite ku bwoko bwanjye ndawurangije uwera nakomeze yezwe ukiranuka akomeze akiranuke kandi abahisemo kunyanga bagakiranirwa kandi bakandura nibakomeze guhitamo uko nguko kuko bifatanyije n'ibigirwamana ngaho nimuwihorere imana rero nitugirire neza kandi dukomeze neza mu buntu bwayo idufashe ibyo kuzirikana neza yuko iyi ni iminsi ya nyuma ni injyana muntu nta mpamvu n'imwe yo gukomeza konsa icyaha no kugikinisha utekereza yuko ntawamenya ejo nzafite andi mahirwe oya bucyana ayandi reka rero ngewe namwe twitegure kandi dusabe ubuntu bw'imana ngo budufashe gukomeza kujya mbere mu by'umwuka kugeza igihe tuzasa na yesu hanyuma natunguka ku bicu azatubwira ati nuko nuko nimuze mwebwe dwe mwebwe abo data yahaye umugisha murage ubwami bwatunganijwe kuremwa ku isi imari tugire neza kandi dukomeze mu buntu bwayo ibyo nibyo nisabira njyewe ariko namwe mwese mbasabira mu izina rya yesu umwami wacu reka dusenge hanyuma ubwo uraza kutubwira ikintu twongeraho reka dusenge dupfukame data mwiza turagushimye cyane turagushimye ko mwuka wera yabanye natwe akatugirira neza turagushimye ko wabashije umuntu wese wabaye kuri uyu murongo turagushimye kandi yuko nanjye wamfashije ukaba uduhishuriye neza ko igihe duhagazemo ari igihe gikomeye kigaragaza ko koko bigiye kurangira reka umwana wawe wese yemereye mwuka wawe wera ngo akomeze abumbire amategeko n'ibihamya mu bwonko bwe isezerano wasezeranye kandi rikaba rigomba gusozwa mu bwoko bwawe uyu munsi kuzandika amategeko yawe mu bwonko bwacu akaba ariyo twibwira amanywa na nijoro akaturinda akadutandukanya n'abandi bose hanyuma yesu kristo akavuga ngo umurimo nari nifuje gukora mu bwonko bwa ubwoko bwanjye ndawusoje reka ni ukuri ikomeze gusozwa muri twebwe kandi umuntu wese ufite intege nkeya ahananirwa umwongerera imbaraga ngaho tugire neza kandi udushoboze udebe gukomeza kugendana nawe kugeza ku musozo w'uru rugendo tubaye dusinziriye utinze kugaruka cyangwa se uhamagaye tugahindurwa reka ibyo ngibyo ari byo by'ibyiringiro byanjye n'ibya buri wese muri twebwe uyu munsi n'iteka ryose kuko tubisabye twizeye kubiduhaye kandi uzakomeza kubiduha no kubidukomerezamo tubisabye twizeye mu izina rya Yesu umwami wacu amena.